稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏萨Yesu ashimwe ndabasubije mwese abari mu nzu y'Imana. Aya manaza mu jambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera TV. Mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe imigisha, tugiye kumva ijambo ry'Imana, tugiye kugira ibihe byiza, Imana yacu ituzaniye ijambo rijye gufasha imitima yacu. Reka dusenge. Urakoze mwami Yesu turagushimiye ko duhaye amahirwe yo kumva ijambo ryawe. Tuguhaye ikaze mu rusengero hano. Tugwaye ikaze kandi kuri Kwizera TV, tugwaye ikaze mu mitima yacu, aho hose mwami uhabwe icyubahiro kandi ufate umwanya wa mbere. Tukeretse rero ijambo ryawe n'abazaryumva nyuma, buri wese ndamwingingiye mwami kugira ngo winjire mu byifuzo bye, buri wese umubere igisubizo nk'uko agukeneye. Nibutse abarwayi ngo bakize, ndabasabiye mwami Yesu. Abarwaye bari gutaka bari kuribwa bari kubagwa bafite ibibazo by'umubiri mwami ndabasabiye bose kugira ngo mwaka kanya ubiteho ubakize urabishoboye kandi nzi ko bakunda kandi ukuri wane natwe mu ijambo ryawe tugire neza mu izina rya Yesu amen. Tujye kumva ijambo ry'Imana tubona hano mu gutegeka kwa kabiri igice cya munani umurongo wa 14 gusa niho tugiye gusoma mu izina rya Yesu. Aravuga ngo uzirinde umutima wawe we kwishyira hejuru ngo wibagirwe Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa. Iryo jambo ry'Imana Imana impaye uyu munsi. Iri jambo ni ijambo rikomeye cyane. Ndisoma navuze nti burya Imana hari igisa nk'aho iducyuriye ariko igamije ikintu cyiza kugira ngo we kuba umuntu wirata ngo wibagirwe ibyo wabayemo, wibagirwe ubuzima wabayemo, wibagirwe uwo wari we, kuko abenshi mugeze ahantu heza hashimishije uyu munsi. Imana rero ntabwo ishaka ko twibagirwa. Kuko aba bantu babwiwe iri jambo bari bavuye mu Egiputa mu nzu y'uburetwa, aho bakataga icyondo, aho bikoreraga amabuye n'amatafari biremereye, aho bakubitwaga, aho bari basuzuguritse cyane, aho batafatwaga nk'abantu bafite agaciro. Aba bantu bavuye aho hantu bari bagiye kujya mu gihugu cy'i Kanani, igihugu Imana ivuga ngo ni igihugu cy'amata n'ubuki, igihugu kiryoshye, igihugu Imana yavuze ati muzagenda nimugerayo muzasanga hari imbuto zihishije, muzajya musoroma murye imbuto mutahinze, muzasanga y'ibyo kurya mutavunikiye, muzasanga y'amazu. Kuko nyine aho i Kanani ntabwo ari mu butayu, bagiye basanga nyine hari amazu abantu bubatse, ariko Imana akora ku buryo igihugu kibi cyabo, abo ngabo b'i Kanani bakitwa, hagasigara amazu nyine aho ngaho bakayajyamo, bagasarura imyaka batahinze, batavunikiye, bakaryoha. Ariko bavuye hehe? Bavuye mu Egiputa. Imana akavuga ati ntimuzibagirwe sha, ntimuzabone muri gusoma izo mbuto, muri mu mazu mutubatse, muri mu kurya ibiryo biryoshye, ntawubasuzuguye, ntawubakubita, ngo mwibagirwe aho nzaba nabavanye. Imana burya ibishaka cyangwa se Imana ikunda kutwibutsa aho yatuvanye, kugira ngo hatubere isomo ryo kuba abantu bubaha Imana, bazirikane neza y'Imana, bazirikane icyo Imana yakoze. Uyu munsi iri jambo rero ni ijambo Imana impaye ngo nkugezeho. Sinzi aho Imana yakuvanye, sinzi igihugu Imana yakuvanyemo n'igihugu wicayemo uyu munsi, sinzi ubuzima Imana yakuvanyemo n'ubuzima urimo uyu munsi. Hari abafite amamodoka ntimwayavukanye, hari abari mu mazu ntimwavukanye amazu, hari abambaye neza ikindi ntimwambaraga neza, hari ababona ibyo kurya uyu munsi murajya mu gahaga ikindi ntimwahabyaga ngo muhage, hari abafite uburyo bariho mu buzima buryoshye,
mutayigezemo mubona mbere yaho imana nawe yakuvanye hari nawe kugejeje uyu munsi hari n'ababaga mu byaha mwivuruguta mu byaha uyu munsi mu gakiza k'imana tugira kureba ijambo ry'imana kwifashisha ingero zimwe na zimwe reka vuga nko kuri Yosefu muzi ko yabaye ministre w'intebe mu Egiputa yari uretse umwami Yosefu niwe wakurikiyeho ari umutegetsi mukuru muri icyo gihugu cya Egiputa ariko Yosefu nk'uko mubizi mu ijambo ry'Imana Yosefu yabanje kuba umukozi wo mu rugo kwa ba Potifari Yosefu murebe Yosefu ari nk'umwami cyangwa se ministre w'intebe mu Egiputa ariko none mu murebe mu isura y'umuntu ari umukozi wo mu rugo yirirwa acugusa amasafuriya yoza ibyungo akata ahata ibirayi yoza amakanya n'amasahane mbese ategekwa n'umugore wa Potifari Yosefu mumubone ari mu rugo ari umukozi wo mu rugo kandi w'umugurano Yosefu murebe ari umuboyi umuntu uciye bugufi rwose nanone mumubone ari ministre w'intebe mu Egiputa uretse umwami gusa Yosefu yakurikiragaho mu butegetsi bwa Egiputa Imana burya Imana igituvana ahantu habi ikatugeza ahantu heza ariko ijambo Imana mpaye uyu munsi ni ijambo ivuga ngo ujye wibuka koko uri nk'umwami muri Egiputa ariko ujye wibuka ko habaye umuboyi kwa Potifari ubwo ndakubwira Yosefu uri nk'umwami mu Egiputa ariko ujye wibuka ko hari igihe wakubaga amasafuriya uri nk'umwami mu Egiputa ariko ujye wibuka ko hari igihe wabaga uri kumesa imyenda yabashobuja uri nk'umwami mu Egiputa ariko ujye wibuka ko wari umukozi mu rugo ibyo bintu rero byibuka gutyo bituma uha Imana icyubahiro bituma ubona impamvu yo gushima Imana bituma ubona impamvu yo kubona ko hari icyo Imana yakoze mu buzima bwawe bituma ubona impamvu yo guha Imana icyubahiro kandi binezeza Imana niyo mpamvu Imana yabwiye Abisirayeli nimuzamwageza i Kanani ntimuzadamarire gusa ngo mubone muryoshye i Kanani mubone muri mu gusaba imyaka mutahinze mubone muri gusaba imbuto z'ibiti mutateye mujye mwibuka yuko hari igihe mwari abacakara mu Egiputa kandi mukora imirimo y'uburetwa nta n'agaciro mufite mujye mwibuka ko hari igihe cyabayeho kimeze gutyo mwe kwibwira ko mwavutse muri Kanani mwe kwibwira ko i Kanani ariho hantu mwabaye gusa ahubwo mujye mwibuka ko hari n'ahandi mwabaye mbere y'i Kanani ubwo mbere y'i Kanani Imana igihe hatwibutsa Imana igitwibutsa imbere y'i Kanani ubwo ahangaha nari natubwira kuri Yosefu wari igisonga cyangwa se wari wungirije umwami mu Egiputa ariko Imana ikaba yaratekerezaga ati Yosefu akwiye kujya anibuka yuko yigeze kuba umuboyi kuba umukozi mu rugo rw'umuntu witwa Potifari abone ko ari umwami ameze nk'umwami mu Egiputa ariko yibuke neza ko hari igihe yari umukozi wo mu rugo usanzwe undi muntu ushaka kuvugaho ni umuntu witwa Dawidi Bibiliya ivuga ko ngo ari umwami ukomeye ni Bibiliya ubwayo ibihamya ngo umwami ukomeye Dawidi yitwa umwami ukomeye Imana ubwayo imutangira ubuhamya ikavuga ati ni jye wamuremye ni umuntu naremye rwose nk'abandi cyangwa se ni umuntu wavutse nk'abantu ariko uretse no kuba umwami ni umwami ukomeye ntabwo abami bose bitwa abami bakomeye ariko Dawidi we yitwa Bibiliya imwita umwami ukomeye ubwo umwami ukomeye ari we Dawidi yabanje kuba umushumba w'intama umushumba uba mu ishyamba umushumba utaba muri famiye ye ahubwo wirirwa mu mashyamba
acungana n'umutekano n'intama zase kandi agomba kumenya uko zibayeho yirirwa arwana n'inzoka n'inyamaswa zishaka kwica izo ntama ze. Dawidi yari umushumba mu ishyamba. Dawidi yari umushumba mu ishyamba, yari umushumba nk'uko muzi abashumba, yari umushumba nk'abandi bashumba. Ndetse muri iryo shyamba, uretse ko Bibiliya ari bo yibandaho gusa, muri iryo shyamba harimo n'abandi bashumba burya. Ndetse yego Dawidi yari afite ishyamba abamo wenyine ari nk'umushumba, harimo n'abandi bashumba. Ahubwo ndibaza niba amaze kuba umwami yagiye yibuka yenda abo bashumba babaga bari kumwe aho mu ishyamba. Ariko ibyo ntacyo nshaka kubivugaho cyane, ko Dawidi yari umushumba mu ishyamba nk'abandi bashumba. Ariko agirirwa ubuntu n'Imana, Imana iramutumbagiza kugeza imugize umwami w'igihugu, kandi igihugu kidasanzwe, igihugu cy'ubwoko bw'Imana cya Isirayeli, igihugu gikomeye. Avuye mu ishyamba, avuye mu bushumba, avuye mu ntama, avuye mu gihuru aho ngaho mu ishyamba, umunsi umwe abona yicaye mu ntebe y'umwami asimbuye Sawuli wari umwami mbere ye. Dawidi yavuye mu bushumba aba umwami. Nawe ntegereza ko Imana yavugaga ati Dawidi nubwo ari umwami ukomeye, nubwo ngiye kubwira umwami ukomeye, ariko ajye yibuka ko hari igihe yabaga ari mu ishyamba afite agakoni mu ntoki, agakoni ko kuyobora intama. Ajye yibuka ko igihe kimwe atari ibwami ahubwo yari mu ishyamba. Imana ivana umuntu mu ishyamba iragenda imwicaza mu ntebe y'ubwami. Imana yacu niba ishaka ko mu gihe wicaye mu ntebe y'ubwami wibuka na rya shyamba, wibuka na ya nkoni wari ufite cya gihe, wibuka na za ntama. Ariko Dawidi ashimira Imana, Dawidi yari umuntu uzirikana ineza y'Imana, Dawidi yari umuntu wibuka ko yagiriwe neza n'Imana, Dawidi yari umuntu wibuka ko nta kindi yari cyo uretse kuba yari umushumba, Dawidi yari umuntu wibuka ko nubwo ari umwami ariko ko yabaye umushumba. Hari abantu benshi muri twebwe babaye nk'abami batekereza yuko bari abashumba. Iyo bibabaza Imana. Undi muntanga urugero ni Pawulo, intumwa Pawulo. Pawulo ni intumwa, niwe muntu umwe zikomeye cyangwa se ni umwe mu bakozi b'Imana bakomeye. Pawulo niwe mwanditsi muri Bibiliya, mu isezerano rishya wanditse amagambo menshi, wanditse inzandiko nyinshi, ku buryo ibintu yanditse ni byinshi cyane ugereranije nuko abandi bagiye bandika mu isezerano rishya. Pawulo yakoze umurimo w'Imana mu buryo buhambaye. Pawulo yari umuntu ukomeye mu murimo w'Imana. Pawulo yari umukozi w'Imana ukomeye. Ariko Pawulo yari inde? Pawulo yari Sawuli, niko yitwaga mbere. Pawulo yari umuntu urwanya Imana. Pawulo yari umuntu udakijijwe. Pawulo yari umuntu navuga mu by'ukuri w'intangarugero mu kugira nabi, agira ubwoko bw'Imana nabi. Ariko Imana iramuvunjira, Pawulo wari Sawuli nyine ahinduka Pawulo, aba umukozi w'Imana w'igitangaza. Ariko Pawulo nawe yemera ko yavuye mu buzima bubi, yemera ko ndetse avuga ngo Pawulo yemera ko mu banyabyaha yari uwa mbere, arabyemera, akaba ko yagiriwe ubuntu n'Imana. Pawulo ni wa muntu wibukaga neza aho yavuye, ndetse akavuga ati mujye mwibuka aho twavuye, ibyo twabagamo, ati kuko niyo tubyibutse ubwabyo twumva bidukojeje isoni. Iyo twibutse ubuzima twabagamo tukiri abanyabyaha, urumva ko Pawulo yazirikanaga agakiza Imana yamushyizemo, ariko akibuka nanone aho yavuye. Burya Imana ijya itwibutsa aho twavuye kugira ngo tuyihe icyubahiro, tuyishimire aho idushyize uyu munsi. Ni ikintu cyiza ku Mana kwibuka ineza yakugiriye, kwibuka aho yakuvanye n'aho ikugejeje. Ni ikintu Imana iba idushakaho ko wibuka ububi bwawe, ukareba n'ukuntu Imana yakugiriye neza ikaguha agakiza kayo. Ni ikintu cyiza kwibuka ubuzima Imana yakubanyemo bubi, ikaba igushyize mu buzima bwiza uyu munsi.
icyo kintu kinezeza Imana yubizirikana niyo mpamvu Imana yabwiye Abisirayeli muzirinde mu mitima yanyu mwe kwishyira hejuru ngo mwibagirwe Uwiteka Imana yanyu yabakuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa tubujye mwibuka ko nabavanye mu gihugu cya Egiputa iko ni kimwe yubuze Egiputa ubundi ni itandukaniro na Kanani ni ikinyuranyo cy'Ikanani yubuze Egiputa ni ikinyuranyo cy'ijuru ni ikinyuranyo cy'Ikanani mbese kuvuga ngo mwavuye ahantu habi mujya ahantu heza mwavuye mu Egiputa mu gikanani mwavuye ikindi noneho mwavuye mu buretwa none muri mu mudendezo mwavuye mu gihugu kibi muri mu gihugu cyiza mwavuye mu buretwa none muri mu mudendezo mwavuye ahantu habi none muri ahantu heza turo ntimuzibagirwe ko mwavuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa ntimuzibagirwe igihe muzamu mumerewe neza umurya imbuto mutateye muba mu mazu umutubatse mujye mwibuka yuko mwavuye mu gihugu cya Egiputa mukamuri mu gihugu cy'Ikanani mujye mwibuka yuko mwavuye mu buretwa none mukaba muri ahantu mufite umudendezo ahantu nta gitugu kibariho nta kiboko nta nkoni mujye mwibuka yuko mwavuye ahantu habi mukaba muri ahantu heza uyu munsi Imana yakuntumyeho ngo umenye aho Imana yakuvanye ujye uhibuka hanyuma ushimire Imana aho Imana ikugejeje uyu munsi ujyibuka ko Imana yakuvanye mu Egiputa ikabikugejeje i Kanani ujyibuka ko Imana yakuvanye mu buretwa ikabikugejeje mu mudendezo w'agakiza k'Imana ntimuzibagirwe iby'Imana yabakoreye mujye mwibuka ineza y'Imana kandi mushime Imana abantu twese dufite impamvu zo gushimira Imana mujye mushimira Imana aho yabavanye nahe bagejeje binezeza Imana ibona mufite amashimwe mukaba muzirikana mukaba mwibuka ko hari icyo Imana yakoze ikaba yarabagiriye neza nta kintu cyiza nko kwibuka ko wavuye mu Egiputa none ukaba uri Kanani nta kintu cyiza nko kwibuka ko wajya gukubitwa uri umuretwa none ukaba uri ahantu udakubitwa ukaba uri ahantu sefu ukaba uri ahantu hari umutekano ukaba uri ahantu uryama ugasinzira utikanga ko mu gitondo uza kubyuka bakujyana mu mirimo y'uburetwa banagukubita barahindanye barahindutse ibyondo mu nzu y'uburetwa nta kumesa kubayo mu nzu y'uburetwa ntibabwa banambaye urebye neza mu nzu y'uburetwa ni ibyondo by'abagabo bariho mu nzu y'uburetwa ni ibiboko bakubitwaga mu nzu y'uburetwa ni agasuzuguro k'abanyegiputa mu nzu y'uburetwa mu gihugu kibi kitari cy'iwanyu mu nzu y'uburetwa ni ahantu satani afite ijambo cyane mu nzu y'uburetwa ni ahantu habi noneho muzamugeze Kanani ahantu mutikanga umunyegiputa muzamugeze Kanani ahantu muri gusorora imbuto mutigeze mubona mu Egiputa muzamugeze Kanani ahantu muzasanga hari n'amazu mukayajyamo mutarayubatse muzamugeze Kanani ahantu muzumva mufite umudendezo wo gusenga Imana nta munyegiputa bari hejuru babuza gusenga mujye mwibuka ngo ntimuzibagirwe Imana yampaye ijambo mugezeho mwene data mushiki wanjye abenshi mwavuye mu buretwa bw'ubusambanyi hari indaya bivugwa yuko hari ingingo zikubitwa n'abazihaye amafaranga yabo bavuga ati naguhaye amafaranga yanjye ndagutegeka uko nshaka uyu munsi bamwe baremeze batyo bakaba bari mu gakiza k'Imana barakijijwe ese umuntu nta mpamvu zo gushima Imana bafite kuba nta mugabo ugaragara hejuru ngo uvuga ati naguhaye amafaranga yanjye nijye ufite ijambo none uyu munsi abari indaya barakijijwe bari mu mudendezo w'agakiza k'Imana nta magambo nk'ayo bacyumva Imana iri kuvuga ngo wibuke nakuvanye wandaya we wari indaya none ukaba ukijijwe wibuke ko hari igihe wabaga uri kuri pressure abagabo bagutegeka ibyo bashaka
bakubwira ibyo bashaka none ukaba uri mu gakiza k'Imana wisengera Imana ibyo bintu nka wabivuyemo mu by'ukuri ariko ujye uzirikana ko hari ahantu Imana yakuvanye habi ahantu h'igisuzuguriro ahantu hatagoresha agaciro none ukaba uri ahantu heza ukaba uri ahantu wubashwe kandi warigeze kuba indaya Imana iti mujye mwibuka aho nabavanye hanyuma munshime indaya zakijwe mushime Imana ko mwavuye ahantu habi ahantu mwasuzugurwaga n'abagabo none mukabona muri mu cyubahiro mwambaye neza muraberewe muravuga Yesu neza ibyo bindi bintu ni amateka yabayeho uyu munsi muguwe neza muri ububashwe umuntu wese akureba akubaha kuko warakijijwe wavuye mu buzima bw'uburaya uri mu buzima bw'abakijijwe ubuzima buguheje icyubahiro ubuzima butuma Imana ihabwa icyubahiro yushima Imana hari abandi baraga mu kabari banywa inzoga bakanarwanira bayenda bagahura n'ibibazo bikomeye basinze bakarwana bagakubitwa bagataha babakuye amenyo bagataha bahindanye bagataha baye bituye hasi imyambaro yabaye baguye mu byondo ariko uyu munsi barakijijwe ntabwo bakinywa inzoga ubu ni abantu bafite icyubahiro mu bandi ni abantu babara neza bakajya mu minsi mukuru bakajya gusenga bambaye neza nta byondo bibariho batituye hasi kubera ubusinzi ubu ngubu n'abantu bubashwe n'abandi nta muntu basuzugura ntabwo bakitwa abasinzi ntabwo bakivuga ngo wa mugabo w'umusinzi ngo yatambutse ngo mwamubonye ko yatambutse aho ubu nta muntu ukivuga ngo uriya ni umusinzi ahubwo uri umukozi w'Imana warakijijwe Yesu yaguhaye agakiza k'Imana ntukiri mu businzi ubu ngubu uri mu mudendezo ntukiri mu buretwa bw'inzoga uri mu mudendezo w'agakiza k'Imana ntawe kiri amajoro wabuze kuryama inzoga zakubwiye kuryama ubu ngubu uraryama neza ku masaha agenwe ukabyuka nyine mbese umunaniro washize umeze neza kuko uri mu gakiza k'Imana nta buretwa bw'inzoga bukikuriho warakijijwe uri mu mwanya mwiza urubashwe nta ukitwa umusinzi ahubwo umuntu uri umukozi w'Imana cyangwa se umurokore ushima Imana Imana iti ujye wibuka aho nakuvanye hanyuma rero nawe nkugejeje ushime abari abasinzi mushime Imana ko mutakira abasinzi ahubwo muri abantu b'Imana muri abakozi b'Imana muri ububashwe mwambara imyambaro yanyu nta byondo biriho ntimwituye hasi kubera gusinda mujye mushima Imana ko hari aho Imana yabavanye naho ibagejeje hari abandi Imana yavanye mu bukene mwari abakene abatangiye ari abakene bari mu buzima bwa gikene uyu munsi mumeze neza uyu munsi murambara mukaberwa uyu munsi ntago ubura amafaranga yo ntago uri icyo guteka ntago uri icyo kurya uyu munsi abari bashonje bamwe mufite ibyo murya uyu munsi si uko muri abahanga ahubwo Imana yabahaye ibyo kurya Imana yabahaye amafaranga Imana yabahaye uburyo bwo kubaho mumeze neza mujye mushima Imana ko hari Imana yabavanye nahe bagejeje Imana iti ni mugere Kanani mujye mwibuka ko mwigize kuba mu gihugu cyitwa Egiputa kandi mujye mwibuka ko mwarabaretwa kwa Farawo mujye mubyibuka ntimuzibagirwe kandi ngiye mpasome mu gusoza wagiraga n'ubuzima bwawe ngo uzirinde umutima wawe we kwishyira hejuru ngo wibagirwe Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa hano hari ibintu tugomba kuvugaho mu twihuta uzirinde umutima wawe Imana ashaka ko umutima wawe urinda kwishyira hejuru bamwe mwageze ahantu hashimishije ariko Imana ikubwira ngo wikwishyira hejuru ibuka uwo wari we kuko uri hejuru koko urubashwe urakize uri ahantu heza mbese uguwe neza urambara neza ufite ibyo kurya uguwe neza ariko wikwishyira hejuru aho ngo wibagirwe Uwiteka Imana yawe abantu benshi iyo bagiriwe ubuntu n'Imana bishyira hejuru kandi bakibagirwa Uwiteka Imana yabahaye ibyo bafite ibyo ufite uyu munsi bikugize uwo uri we wabihawe n'Uwiteka wikwishyira hejuru kandi wikwibagirwa ko ari Uwiteka wabiguhaye Imana ivuga ngo
nagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa mwene data mushiki wanjye aho Imana yagukuye simpazi ariko Imana ikubwira ngo abo bari kumvira mu by'Imana nabo zabyumva nyuma bibuka aho Imana yabakuye abagabo bari kubwira ko bavaga mu gihugu cya Egiputa wewe Imana yagukuye hehe naho hari aho Imana yagukuye hari aho Imana yagukuye mwene data hari aho Imana yagukuye uyu munsi araho ugeze ariko hari aho Imana yagukuye aho hantu yagukuye ni hehe aho hantu yagukuye ni hehe tekereza ubuzima bwawe ntabwo duhuje ubuzima mfite ubwanjye nawe ufite ubwawe ariko Imana yavuze ngo nkubwire ngo buri wese wumvira ijambo ntuzaryumva nyuma yibuka aho Imana yamukuye aho Imana yagukuye hehe hari aho Imana yakuye muri gereza hari aho Imana yakuye mu rupfu hari aho Imana yakuye mu bukene hari aho Imana yakuye mu gusonza hari aho Imana yakuye mu mutekano muke hari aho Imana yakuye ahantu habi hari aho Imana yakuye mu mwijima uyu munsi mukamuri ahantu hashimishije ngo wikwishyira hejuru ahubwo ibuka aho Imana yagukuye iki kintu Imana impaye kukubwira uyu munsi ngo ubuzima bwiza ufite uyu munsi bwe gutuma wishyira hejuru ahubwo wibuke aho Imana yagukuye abangaba babwiye ko bakwiye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa Imana yababuza kwishyira hejuru Imana kandi bategeka kwibuka aho Imana yabakuye ngiye gusenga Imana ibuka aho Imana yagukuye ikindi wikwishyira hejuru wikwishyira hejuru kandi wibuke aho Imana yagukuye hanyuma ushime Imana mu buryo bw'umwuka twese Imana yadukuye ahantu habi mu byaha nta munezero ubamo mu byaha Bibiliya yatubwira ngo nta mahoro y'umunyabyaha niko Uwiteka avuga burya abanyabyaha ntibazagukangi ntabwo bafite amahoro burya ntabwo bishimye nta munyabyaha wishima ntibazakubeshya azakujijisha ugire ngo arishimye ushobora kubona babyina mu kabari banywa inzoga babyina nyine ariko burya ntabwo ntibiva ko bishimye kuko Bibiliya ivuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha niko Uwiteka avuga nta mahoro y'umunyabyaha ni ku Uwiteka avuga ariko iyo umenya agakiza k'Imana wumva ufite amahoro mu mutima uba utandukanye n'umuntu ukiri mu byaha ubwo rero Imana yakubwiye ngo wibuke aho Imana yagukuye uyu munsi ufite umutima ufite amahoro urumva umutima wawe hakeye urumva ufite amahoro mu mutima urumva ufite ibyishimo urumva ufite umunezero ariko ibuka aho Imana yagukuye ubugubuka buguwe neza bityo ushime Imana ngiye gusenga ibintu Imana yantumye kukubwira n'ibintu bibiri mu gusoza icya mbere ni ukugira ngo wiye kwishyira hejuru icya kabiri ujye wibuka Uwiteka Imana yawe tujye gusenga Imana hari aho Imana yamvanye nawe hari aho yakuvanye dufatanye twembi muri uyu mwanya mu isengesho twirinde kwishyira hejuru ahubwo twibuke Uwiteka Imana yacu yabikoze turagushimiye Mwami Yesu abisirayeli babwiye uti mugiye Kanani ariko ntimuzishyire hejuru ahubwo muzibuke Uwiteka Imana yanyu yabakuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa mukaba muguwe neza muri Kanani muri kurya imbuto muguwe neza ariko mujye mwibuka ko hari igihe mwabaga mu Egiputa kandi ko icyo gihe mwari mu nzu y'uburetwa uyu munsi rero ijambo rije twebwe dusanga uko tumeze Mwami Yesu araba wadukuye hari nawe tugejeje abenshi barashima izina ryawe abenshi baravuga imigisha wabahaye abenshi baravuga ibisubizo bamaze kugeramo uyu munsi batwibukije ngo twe kwishyira hejuru ahubwo twibuke Uwiteka Imana yacu yabikoze ndakwinginze Mwami Yesu kugira ngo abumvira ijambo ntazaryumva nyuma buri wese umurinde kwishyira hejuru buri wese uzamurinde kwishyira hejuru ahubwo uduhe cyangwa uzabahe kwibuka Uwiteka Imana yacu yadukoreye ibyiza none tukaba twishimye uduhe gushima Imana uduhe kunezerwa ubuntu bw'Imana twagiriwe ahubwo Mwami Yesu Kristo tubibire n'abandi neza yawe kugira ngo nabo bave ahantu habi bari bajya ahantu heza turinde kwishyira hejuru kandi uduhe kwibuka ko ari Uwiteka wabikoze mu izina rya Yesu niho byambaje amen mwana bahe imigisha mu izina rya Yesu amen. Yeah.
Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si